Yola yola abakunzi rero b'inyarwanda TV uyu munsi tukaba turi muri cya kiganiro cyacu kimwe twakira abahanzi bagiye batandukanye njye uri kubona kuri kamera z'inyarwanda TV uyu munsi akaba ari ase aho tugiye kwakira umuhanzi mwiza usobanutse kandi ufite amashusho y'indirimbo ari hanze mashyashya ni umuhanzi uraza gusa kubibwira mu kanya reka dufata akanya gatoya ubonete tumwakira ku Nyarwanda TV Sorero nguko twa tubibabwiye reka twakire umuhanzi wacu yatangira twibwira mu buryo bwa gihanzi nk'ibisanzwe. Namambu yo kugira ko kenawe dushwane kukobona byose ubyushushe. Umfishwi. Cyabelona nguko bisanzwe. Ya amazina yawe nayahe wakibwira ko kinyarwanda muri rusange. Amazina yanjye banyita Manzi Kameza Christian. Yeah. Aba ndu umuntu w'imyaka 20. Yeah. Yeah. Umugwi imyaka 20 so uri umuhanzi muri rusange watangiye umugabo wo kuririmba ryari eh natangiye umugabo wo kuririmba 2019 urumva ni imyaka 3 ni imyaka 3 3 ndigiye kuzwa gusa nagerageje mu neza nagerageje mu neza indirimbo yawe ya mbere wayitubwira kwiki eh indirimbo yanjye ya mbere ni indirimbo yanunguye uko nitegaga ko izaza imeze siko yaje imeze ni indirimbo y'iki yi promote inzi ubwayo kuko bwa mbere nyikora nakoze audio yeah audio mu kuyikora audio irarangira hari umushuti wanje nari mfite yatangaga ibintu by'amafilime kuko najyaga twemwegera ngo ati mfite gahunda yo gukora indirimbo abizi ibintu by'ubanze bwanje naramwegenda ngo ati none bro nakoze indirimbo arambwiye se niyi ndayimuha ende narayumva ukuyumva isigamo asigaye savings n'ubwo ikintu cyaje kuba nyuma yaje kugenda kumwe hari ukuntu uterura ibintu bishyashya wakiriye ukabiha abandi kuko ari mwanuza yari umuntu wa muntu ubwo uri upgrade ufite ibintu bishyashya ubwo indirimbo mu kuyifata aragenda ayishyira muri bya bindi bishyashya haza umuntu gufata ibintu bishyashya nayo ayimuhanamo sinzi ukuntu nari ndi gutembera gutya mu bitanu umuntu numva ari kumva indirimbo imeze nk'iyanjye ngiye kuko yari indirimbo yanjye ya bitanu asohoka nabaye mutunguwe numva ndavuga bishoboka bite baje kugira ngo umuntu uri kuri otatu numva ninge ndaho se bro nuko icyo gihe nta mashusho nari mfite nta muntu wari gutwara guhura gutya ngo amenye ngo n'uyu wayihimbye nta muntu ndari gushoboka ndaho se bro iyo ndirimbo bimeze bite wayikuye ubwo ati indirimbo nyine nagiye gufatisha barahima nta bitekeje nyine biracanga ubwo nari aciye imitsi system wanjye ambwiye ngo igeze guca mu kabari bari kubyina indirimbo yanjye guca guca nko ku kabari cyangwa kuri saro numva nyine nyine byaranunguye biranambabaza ariko biranacimisha kubona ari ndi wa muntu ushobora gukora ikintu gutizemo ubwo nibwo nese mfata umwanzuro ko mfata amashusho yawe vuba vuba kuko urumva nimba yari yageze hanze nk'iyo umuntu aza kubimenya no yari kuyaprodinga kuri cano ye ugasanga ari nk'igihombo nese mfata umwanzuro wo kuba nafata amashusho yawe vuba vuba no kuri pressure ibintu biva mu nzira birarangira ibintu biva mu nzira birarangira yo indirimbo yawe waduha akantu gatoya wenda kugira ngo mbere yuko tugira wenda ibindi bibazo dushobora kuba wenda logo iyo ya mbere yayo ya mbere tu ya niyo nari ngoze Okay, nta mpamvu yo kugira ngo kenawe dushwane kuko mbona byose ubyushushe I love the way she move I love the way I'm gonna show you my love The love you haven't never seen before Chaka ko tubana kenawe ubusira herezo wewe my lover yeah yeah that's what's up story indirimbo behind the story like story indirimbo indirimbo ko nayikoze ni indirimbo ntago navuga ko nayi hayigiye kinene parapoli zindi ni indirimbo gutya nagiye kwa producer Videx uko nayikoze numva afite beat nziza ikintu cyakurikiye narayumvishe ndayifrowinga ariko nufrowinga ikintu wicaye ahantu avuga mani ko numva uri kugwamo neza ubwo naje gukora indirimbo mpita mbwira se waba yikore recording amo mpita njya muri recording ngira impano njya nshimira n'imana ngira impano yo kuba natinda wenda kuri beat gutya iyo numvishe beat nshobora kwifrowinga ukumva ndirimbye ibintu byiza wagira ngo nanditse njyamo ndagakora yari freestyle yumva ni ibintu byiza yumva ni ibintu naririmbye ni ibintu bifatika ni no ku murongo ahubwo ati man turafata ibi birangira ibaye indirimbo nziza urumva yari ni promote inzi yo ubwayo ntabwo byangoye cyane
nago byakugwiye muri rusange. So ibintu wenda bijyanye n'amashusho y'indirimbo usanga ari ibintu bigora cyane wenda abahanzi bakizamuka, ariko wowe wenda wagize amahirwe uko mbibona indirimbo zawe umaze gukora uzoshyiza zinze zigera kurenye, harimo n'iyi umunsi watuzaniye zose zifite amashusho. Yeah, ubushobozi bukura hagena hebwo gukora amashusho muri rusange n'indirimbo muri rusange. Oh, nka mbere wenda mbere wasanga ari umuryango ufatanya na famiye tugakora indirimbo nyine bakamfasha byo bashoboye nanjye nk'umuntu mukuru nkagira ibyo nkoraho. Gusa ubu wabona urumva indirimbo ya mbere yo byari ukwifasha ku giti cyanjye na famiye yanjye. Gusa wenda nk'indirimbo ubu nasohoye hari inzu y'umuziki turi gukorana yitwa High Music. Yeah, High Music ubu niyo turi gukorana iri kugenda ifasha mu gukora ibi byose. Sinzi wabonye na video nakoze, ni video ifite karite nziza nziza cyane. Nibo turi gufatanya. High Music wayigize mu gute ni label ufite mo contract bimeze? Dufite kuno dukorana ni twarasayininze. Amasezerano angana y'igihe kingana gute? Ibanga by'akazi niba ngombwa ko tubivuga nibyo ngombwa ko tuzabishyira hanze muzaba mbere mu kubimenya. Muri rusange tugarutse rero ku ndirimbo watuzaniye uyu munsi. Indirimbo watuzaniye uyu munsi ni indirimbo imeze gute? Ni indirimbo cya mbere natangiye nyivugaho, ni indirimbo yitwa Logo. Abantu bayishaka kuri YouTube. Ni indirimbo imaze umunsi ubungubu. Ni indirimbo imaze kurebwa neza, imaze kugira ibihumbi bitatu, imaze kugira ibihumbi bitatu umunsi umwe. Urumva ni ikintu cyiza kuba gutera iyo ntambwe. Iyo ndirimbo abantu bayireba, ni indirimbo ifite story ivuga wenda kuko mu minsi ishize umvaga hari noza ya trending ivuga kuri Kigali Deshe, Kigali Wishe, ibintu nk'ibyo. Ni indirimbo ivuga kuri iyo story ivuga ukuntu umuntu aza mu mujyi ugasanga ufite girlfriend, ufite umugore, ufite iki, haje umuntu wenda kuko afite amafaranga runaka aramutwaye. Ni nk'ibyo, nibyo nashatse kuririmba mvuga ati nyine nk'uko nabivuze ni Logo. Ntabwo girlfriend we cyangwa wife wawe azaba Logo ngo agumaho. Ufite kujya uhora umuba hafi umufasha kugira ngo abo bose nabo bamushuka batazabona inzira, batazabona icyuho. Ni wowe wayandikiye? Ninjye wayandikiye. Bariya ba Vixen like bariya abantu nabonye bakitinze mu ndirimbo yawe, bariya abakobwa beza bakuyageza. Nk'uko nabikubwiye, ubu music turi gukora, music yo gucuruza ya business. Urumva nimba narasininze n'inzu nk'iyo, tuba dukeneye gukora ibintu biseriye, ibintu bifite karibu. Rero bariya abakobwa n'abakobwa basanzwe bajya mu mavideo, basanzwe babikora. Nararebye ndavuga ati reka ndebe abantu bafitemo experience tuba aribo twakitingisha, kuko abonye harimo abakobwa bane. Ntabwo bisanzwe mu Rwanda kubona indirimbo irimo abafikiseni bane. Rero twararebye dusanga dukwiye gukoresha abantu bafite experience birekura muri video nka bariya. Nibwo twafashe umwanzuro wo gukoresha bariya babebe. Harimo abakobwa bane, buri wese afite nuza yiwe, buri wese afite ya yagitinga. Yaba se ariyo nuza, yaba ariyo like, yaba ariyo navuga wenda trick iri behind yo kuba wenda iri kubostinga cyane kuri YouTube. Maybe sinabimenya, gusa nabyo birashoboka. Ushobora gusanga kuko burya buri wese agira ukuntu akunda kandi dukunda bitandukanye. Rero ushobora gusanga nayo iri mu mpamvu kuko wenda ibona muri video harimo isura irenze imwe, noneho abahungu urabizi, abahungu bamwe na bamwe hari ukuntu tureba video dukurikije abantu barimo n'abakobwa n'abakinzemo, nayo navuga ko ishobora kuba iri muri izo mpamvu gutuma iboostinga. So tubaye wenda nk'abasubira inyuma gatoya, Lona wakuze ukunda like music, uvuga uti wenda like one day when a girl time za muhanzi, cyangwa ukuze utekereza ko wenda uzaba pilote nk'uko abandi wenda bakuru bameze? Wapi, njyewe ubundi nakuze inzu zanjye ari gukina umupira. Gusa nyuma y'ibyo by'umupira nakundaga music. Numvaga ko nzaba umukinnyi, ariko nkajya numva music ko najyaga ari indirimbo yitwa My Love ya One Direction. Si indirimbo yiza? Indirimbo nayumvaga kuko iyo ndirimbo nka za 2008 gutyo, nari nyiri umwana afite imyaka 87 gutyo. Ni indirimbo najyaga numva gutya, ibintu byose nkahita mbireka. Nabonye nari ngiye nko gusubira ku ishuri, abize twigaga shift ebyiri, nagiye nko gusubira na sukuru nkabanza nkayumva cyangwa nkayireba ubundi nkabona kugenda. Nari indirimbo nakundaga gusa bitakoraga kuko nari ngiye umukinnyi, nakundaga gukina umupira,
nana ukinye mpaka eh nageze muri seconde nibwo ibintu bya football byambuyemo mbona ngeze muri monde y'abahanzi yabasani iki binarangira ku nyine gunisanga ni muri anuza ya music n'abantu bakunda music ngira n'Imana nsanga iyo manda ifite gusa na mbere yaho nyine umwana narimbye muri kora ariko nanga ari ibintu nakoze igihe kirekire Nukufa ngungu wa maspektakri yu kuhishuri changa se Mzea bitara mabdo kuhishuri wala tukikaga chani Walu umubani njini ba Urabona njeniga Narabi kundaga Aliku nago Nago nabikoraga Nanugo wa nabu kuhishuri nabirika nabirika kaku Like you can do music Bja na watu nguye nako bwona nyuma yaho narakoze umuziki Nini narabi feeling aga waga sangwe Ndango muri karasi mfite nk'ikayi muri lyrics Zindiri imbo ndazireba nkazisoma nuko nuwambona akagira ngo wenda ni kwa kunkunda kunkunda wenda nk'imitome birimo cyangwa se iki ariko nge numvaga nkunza umuziki kurusha nyine urumva football yari yamvuyemo music gusa ndari wa muntu uvuga ngo ko narebaga ngo abantu bafiyemo ku ishuri nta kizamarira high school ya wayiji hagana he ya like mashuri nsumbuye oh ndayije aparudi mu Ruhango wayiji aparudi mu Ruhango kuvuga ngo babanyeshuri abanyeshuri rero ba muri aparudi aho bari bose buri ya tuba twabasoje mukuru wanyu turi kumwe hano mu kiganiro kugira ya muri rusange so rero wenda dusanga bagana enda ku musozo ushobora enda hari nk'ubutumwa ushobora kuba wakifuza kuba wagenera wenda abakunzi Iri niryo tangiriro sinzi abamaze kureba iki gihangano amaze gushira hanze ni gihangano gishimishije ariko nagira ngo mvuge ko nitangiriro ibaze none yimera akuntu zaya zimeze ndako namera zizabaho ibaze noneho imbere bihari urumva ni ibintu byiza ndabizi bizabanyura kandi ubu icyo nabizeza ni kimwe uyu muziki ndashaka duhindure ndashaka okay ni kenshi twagiye dushinjwa wenda abanzi b'abanyarwanda kuda pushing music nyarwanda ariko nimba bakuru bacu batarabikoze cyangwa bashobore you promised them that you will do that ejo mwebwe muzabimbaze nta gucika intege nta gucika intege so rero lona reka tugushimire kuba waje kudusura hano ku nyarwanda kandi ukaba natwisemo kuba twaba bamwe mu bantu ba mbere bashobora kuba bakumva ku ndirimbo yawe cyangwa se bashobora kuba basangiza abanyarwanda muri rusange indirimbo yawe kandi mwakoze kunyakira mwanyakiriye neza yanishimye nzanagaruka pe mwakoze cyane so thank you very much